hano nyine ari saro mfitemo saro ribaze nawe saro yari irimo akabati irimo intebe zisanzwe za saro irimo na table à manger ubwo siyo saro iyo nzu yari hari ibintu birenga umuntu yaje kubana ibyo ngibyo bihari yaje ko mubana ibyo ngibyo bihari rwose ari na fieri kuko ni irayidi yamusanze hano nta nubwo noneho nari nabimenyereye wowe musiramu ryari nyuma urumva muri uko kuza kuba hano hahise hajyamo igifungo cyabo bikaba ngombwa ko nanazinduka n'iki none nkajya mbwira inshuti zanjye nkazibwira nishareka mbabwira umugabo arakundwa ndabyuka mu gicuku gateka nkabishobora muzi n'ukuntu iyo umuntu amaze iminsi adafite umugabo aba nyine nawe yariyibagiwe umugabo arakundwa n'inshuti zanjye nkazitera story gutyo umva tubana gutyo igifungo kirarangira irayidi ibera hano n'inshuti ze na bene nyina bose baje gukorera irayidi hano hari n'abashuti banjye baba muri Amerika twiganye muri secondaire bari i Kigali icyo gihe nabo baje hano mu by'ukuri nize primaire nayize secondaire nayize tronc nayize kuri groupe scolaire de Janja mu Ruhengeri narangirije muri APAD muri comptabilité Kimisagara oya APAD Kicukiro APAD Kicukiro nayindirangije na pass hanyuma yageze hano inzu imeze gutyo no kwirayidi yavuze ko ari wowe yubatse arabeshya byagenze gute rero mu kuyubaka kwanyu cyangwa se kwawe cyangwa kwe ubwo nageze cyagiye kwirayidi rwose burya yutumiye abantu b'inshuti zawe ku mugore wawe mu by'ukuri nuko hataba hasebye bataba bari wagereye ngo babone hasebye sibyo baraje turabatekera turabakira n'iki byose ubwo Mike atangira kujya ambwira ati rero kuba hano rero ndumwinjira mba numva binjeni ndabwira se tubigenze gute ufite amafaranga angahe tujye gushaka ubundi buzima ko niyo kubera Mike ukuntu abeshya noneho hari aho ngera nkahita numva arambwira ati mfite 500 twashakamo inzu y'150 tukayibamo ndamubwira ntago njyewe ndi puru kuba najya gukodesha ko n'ubundi ibyo birori byari bitaraba ndamubwira ahubwo reka nkubwire kandi nguhe inama nziza nk'umugore wawe tubikore tubiziranyeho witaga umugore mutaranasezerana yego kuko twese niko twitanaga nawe yanyitaga umugore we nanjye mwita umugabo wanjye no ku ma status twese bese imiryango itaranabimenya imiryango ubwo bibonaga ku mafoto ariko itegereje nyine ikirori umuryango wanjye umbaza ati sawa ubwo na Mike nyine ko nabonaga ari fieri yanjye ubwo nyine nawe yababwiraga ko ari sawa kuko n'abavandimwe be baje hano kwirayidi totarabivuga nuko ndamubwira noneho reka nkwereke nkugira umwinjira mwiza ubwo ntangira kumubwira utubanga twanjye nyine urumva umugore wakunze nari namukunze Mike cyane mubona nkabona mbonye ijuru ni rero ni burya ni hari ahantu mfite udufaranga tungana gutya na gutya none reka ndambwirega nanjye ntabwo kuba uri mu rugo n'abaturanyi banjye wenda ntabwo nanjye n'abaturanyi banjye batubona ntabwo nanjye mba numva binyuze mba nitwa ko ninjiwe ni nanjye habaye petit geste ko n'uwanyinjiye byibura ari n'akantu yakoze byibura byampama agafiyeri kandi nawe byakudefanda arambwira ati ko ako kantu kugakora ko byabigoye Mike simbihakana yarambwira ati mfite 500 yazanye 500 ntabwo yari afite n'ikamyo ntabwo ikamyo muzajye ku Muhima ahantu yaratuye ahantu nyine ngo avuka bababwira iyo kamyo imyaka yari iparitse ku muhanda abanyamuhima ntabwo yari afite ikamyo imuverisa se ko reka iyi kamyo sinigeze noneho yarancukaga akanyereka ngo usheri ngonye ikamyo yawe yanjye noneho yiciyeho se yiparitse yabaga iparitse aho ngaho
none ni ikamyo donc yari iparitse ntiyagendaga. Yego, ngo noneho naje kumenya ko n'iby'iyo kamyo, ngo ikamyo yari yanditse no ku mugore w'uwo yavuze ngo wamwibye. Njye nari nakunze Mike nta kindi kintu mukundiye ari urukundo gusa. Ndamubwira rero mfite udufaranga, reka tubigenze gutya. Nawe ayo 500 yarayazana. Ayo mafaranga uti nari nayakuye hehe? Ungiye mvuka i Kanombe. Ubwo ayo mafaranga mwari muyazanye ngo mukore iki rero? Uhise ubisimbuka. Narabwiye reka ngo mukoreshe geste ntoya. Dukore geste. Nge nawe tuziranyeho uzakubona nkuko uri kumbwira ngo tugurishe tujye kubaka handi, tutangirana ubuzima tuzamurana inzu turi kumwe. Ntago nge numva ndabishaka ibyo bintu. Ahubwo amafaranga yanjye kuko n'ubundi ni wanjye, reka n'undi nyinvestise hano. Ariko abantu bazabona turi kumwe kandi ibyo bintu aribwo birimo gukorwa, nanjye bizampesha agaciro gabo ushoboye. Nawe bizaguhesha agaciro ko winjiye umugore ariko utinjiranye imbokoboko. Ibyo bintu bizadufasha twembi tubane neza. Yewe tugo donc kashi zari zanjye nahawemo 8 na data. Warugeze muvanga ngo mvuka mvuka i Kanombe hariya ku kibuga cy'indege, ukigera kuri hariya kuri ra muryango w'aba VIP binjiriraho neza hariya bitega aho bite amfase yaho niho ku gipangu gihari niho hahoze ari iwacu. Mama wanjye rero umbyara yarapfuye. Papa wanjye biba ngombwa ko ashaka undi mugore ajya kumwubakira ku Muyumbu. Papa kubera ko ari umuntu w'umunyamahoro aratubwira ati bana banjye rero abatari barahawe 8 nabo ntari narahaye 8 muze mbereke icyo ngiye kubakorera. Urugo rwa mama wanyu ni mu Rugumane, tubanza kuhakodesha. Twari 6 ubwo yaraduhaye turi 6. Tubanza kuhakodesha ariko kwa managinga nyine bisa nk'ibyanze kubera ikintu urumva cya rusange ntago biba byoroshye kandi abantu niba banahuje n'ubushobozi. Twese tufata inama turaterana turadesida kuhagurisha, buri wese bakamuha umugabane we. Turahagurisha. Tuhagurishije kuko nta urgence njye nari mfite yo kuba nahita nubaka inzu nari nyifite idukwiriyemo n'abana banjye 2. Numvaga impagije. Utufaranga nagenda ndatubika. Tumwe ntujyana muri ka business nkorana n'ubu ngubu. Ariko yavuze ko wirirwa mu rugo nta kintu ukora. Yes we. Komeza uraza kubidusobanurira neza nyuma. Yego. Nuko ubwo birangira mubwiye gutyo, iyo umubwiye kashi rero abyumva kubi noneho wowe ujye kuzana amafaranga wowe ufite miliyoni runaka ukaza mukavugurura iyi nzu. Yego. Ndagiye amafaranga nyine turatangiye tubumbishije amatafari turazamuye. Niga ni icyumba kimwe cyagiyeho, ni icyumba na salle de bain yacu. Nicyo cyonyine. Ni cyagiyeho. Turaza kubyerekana. Ndaza kukikora.